ikora numupira ngo ngene nzunguza amabuno mu muhanda abigenze terere uvuka no yambigenze ako Cyprien imwe wajaje nkajya ku ariko turi kuri kamera oya mabashereka kamera sinabikunda rwose turukane hano mu rugo wambaye imyenda ya ariko ne tugera muri siporo aho inkorera siporo nta kindi uzareba twereka abantu kuntu murokora akora siporo uzabereka n'inyuma se keka n'ufotora imbere ubyabindi wangaga gukorera mu muhanda muri gym ari byo biba umva kuno ya muri gym nta muntu ndi bucumuze muri gym haba hari ibibuno byinshi muri gym ohorera aho gorera gym haba hari ibigore byinshi aba hari ibigore byinshi bifite ibibuno n'ibitako n'ibitaye ubwo rero umugabo wajya kugwa muri gym singe waba umugushije mbasubiriremo ibi mbigisha nabiherewe diplome noneho agashya ndanabihemberwa uziko nta namakuru mufite njyewe ndanabihemberwa iyo nanabigishije utagira ngo nukuza kuvuga gusa iyo maze kwigisha njyewe ndahembwa mbese ubu ngubu buri mu kazi none aba bagore bakirirwa abantu kandi ntari mu kazi simpita gasezera muri ministeri ariko yes itoroshya ahubwo aka kantu bakumva abantu mutari mubizi mama Charlene nakora muri ministeri njyewe ndahembwa ibi mvuga ndabihemberwa ntago waba ukunda umuntu ngo wifuze ko atakaza nirira yego ntago waba ukunda umuntu ngo wifuze ko arira ikintu cyose kimubabaza nawe kirakubabaza uko wirinda ikikubabaza niko wirinda ikimubabaza urwo ni urukundo yego ikindi urukundo rujya no mu bikorwa umuntu ugukunda ntumuyoberwa umuntu ugukunda ntashobora kuguhisha iyo avuze ati nakoreyaye ahita azana ati bebi akira bebi bebe do nahembwe sibyo nahembwe urwo ni urukundo ibyo kuba ngo umugore ateye gutya sibyo ndimo yego ni umugabo ukunda umugore ikindi iyo yifuza kugira icyo akora abwira umugore ndashaka ko tugura inzu ndashaka tugura ikibanza byose amugisha inama ariko ziko n'umuntu murarana mu buriri ubukwe kumubwira ngo waramutse wanabyuka ukamuha n'akabizu nubwo mwararanye uti sheri waramutse ute bebi ugahita umuha akabizu ibiro yiyongera mwabaye muto urumva arata wa muntu umutereta mbona mu mahirwe nkuraho amagambo cyangwa mpite mbihagarika erega ibi bintu ndabihemberwa n'intesha umutwe twikomereze wabonye uko nasetse haba hatangiye gushya mu minsi mike akongera atari kufite amaso we uri umugabo wajya abona ubwiza bwawe si uko agiye kugenda yikora uko agenda yigira atya ubwabo njyewe nkubwije ukuri ni uko ifoto ntahita nyibona njyewe umugabo yafotoye mu mutwe w'umugore we yarahafotoye arakoherereza aranyoherereza ibintu byose biba bifite impamvu urumva ntabwo yigeze afotora mu maso urumva ko ari n'umugabo w'umwana mwiza yafotoye aka kantu ko hejuru umva ijambo yambwiye yarambwiye ngo mama Charlene ko nkwizera nk'umukirisitu kandi w'umunyamwuka ndetse ukijijwe neza ndashaka uzaganiriza umugore wanjye nayatanga ariko nareke kudefiriza ariko agira umusatsi usokoreka kandi noneho nkubwire abagabo ko bakunda kwikorera mu mutwe w'abagore babo yego ibyo se byo bigenda bite hari ingingo mujya kuganira umugabo bigasaba ko yikorera he mu mutwe ngaho do ashyizemo intoki ibishokoro biramutangiriye ibitagangurirwa byo misatsi yawe wagira ngo wayihambiri ni imbagara wahambiriye ku rubingo ugasanga umugabo arampamagaye ati mama Charlene ko njye numva wigisha abagore wasengeye ko numva ngiye kubivamo ati ni gute umugore ushobora kumara ukwezi ukamara ukundi umwaka ntaguhe maze ndebe ngo yirirwa akubwira ngo ndananiwe ngo ariko nawe ungura akabije munyumvire umwaka urananiwe se wa mugore we hari umusimbura ufite
reka tubasuhuze kandi tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi mu mpande nye zigize isi. Tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro tugiye kuganira na Mama Charlene. Hari umuntu wahise yandika comment aravuga ngo ababona ko Mama Charlene ari mwiza ni bamperaye. Ego rata mujya munde magatima. Imana ibaho umugisha. Ngo sha. Y'abantu bakubwiye ngo uri mwiza imese ricuma. Kandi hari namanga kubikubwira kwera ubugome kandi babireba. Ako kubwira umuntu ngo uri mwiza rata ni byiza bituma nyine nishiba. Urabikunda. Wende ujyo nambeshye. Warumeze neza? Eh meze neza ndashimira Imana. Yego. Twari tumaze iminsi tutaganira ariko bunagaratse. Twari tugukumbuye. Yego. Asubara abantu bibankumbuye ko n'abantu se bize babona bavuga bati nta nimero ya utanga n'isura abagigaragara. Ari yizi wakuntumyeho ngo uvuga nk'abayobozi. Eh uyu munsi naje nabihinduye noneho. Ari ukuntu nanjye mbashaka kuvuga nk'abayobozi ariko nyine. Naje mu isura y'abanyamakuru murumva ko ibyo kuvuga nk'abayobozi uyu munsi nabiretse. Eh uvuge nka Ndahiro Valence papi. Nkuko mubibona rero Mama Charlene turi kumwe kuri kamera za Mama Charlene TV n'ubundi nkuko bisanzwe turi mu rugo iwe. Mama Charlene meze neza? Meze neza ndashimira Imana pe. Ndayishimira kandi cyane. Merutse kubona ka video ninjoro nakabonye nshaka kakoherereza kavuga ngo ndasuhuza ngo abapolisi n'abasirikare mbona umuntu yaragakoze ashyiraho n'abasirikare akomana ninde washaka kutakanyoherereza sinzi ikuntu byashyiraho sinzi ikuntu byashyiraho abasirikare n'ibifaru n'imbunda bose yabashyize udisuze kukanyereka ninongera kukabona ndakakwereka ari kuri TikTok nigenda n'abasirikare n'abaganga yabashyizeho n'abari bose bose yego tangira rero n'ubundi usuhuza abantu bagukunda abantu bagukurikira. Rero abakunzi ba Mama Charlene n'ukuri mbikuye ku mutima ndabahobeye mu izina rya Yesu. Ndabakunda cyane kuko muri abantu b'agaciro ku buzima bwanjye. Nubwo tutari kumwe, nubwo tutabonana, nubwo bamwe muri kure, nubwo tutabona uko duhura cyangwa se tuzanahura Imana yaciye inzira. Ariko abakunzi banjye mbahoza ku mutima. Buriya niyo ndi gusenga mbwira Imana ngo abakunzi ba Mama Charlene ntago namenye ibyifuzo byabo ndabasengera kuko muri abantu b'ingenzi ndabashuhuje rero abari hafi ndetse na kure kandi nongera kubabwira ngo ndabakunda. Yego. Hari abari kwibaza impamvu muri iyi minsi uri kwibanda cyane ku bintu by'ingo. Wenda nicyo kiganiro turaza kugarukaho ariko reka tube tukiretseho gatoya twigarukire kuri Mama Charlene. Mama Charlene ubundi utekereje iki ngiye kuvuga iki ningize kujya kwanga Mama Charlene ubundi ni muntu oya barakunze numva kandi nibyo byari binyobeye wari ugiye kunsubiza muri garidiyene oya ntago hari andi bugusubizeyo yego ahubwo uyu munsi wabyutse ute umva uyu munsi gusa habyutse imvura pega imvura wa imvura yaguye nta nubwo narinzi ko turi bukore ngo bikunde gusa ngewe nabyutse nakoropye nakubye amasafuriya navyo uje ubikora ara oya bazi Mama Charlene bazi yuko iwe abyuka gakaraba akisiga ngewe merita banzi nabi ahubwo ubwo ngo nzashyiraho kamera ngewe ndakora ngewe iyo mbyutse mu gitondo urumva iyo mbyutse mu gitondo mbanza gushimira Imana mu isengesho namara gushimira Imana mu isengesho nka kubita litiro y'amazi cyangwa litiro imwe n'igice namara kunywa amazi nkahita njya muri dushe kwiborosa no gukaraba umubiri wose ya siporo sikora gihe siporo nyikora kane mu cyumweru cyangwa gatatu iyo ndi bujya muri siporo rero iyo ndi bujya muri siporo nuguhita afata amazi nyine nkasenga nkibrosa nkambara imyenda ya siporo nkaraba mvuye muri siporo navayo nkabona gukora isuku yo mu rugo
ariko iyo ntagiye muri sport nibyo mbanza nkora kandi kazi maze gukaraba nibwo mbafite courage kandi ibintu byose bikora mu gitondo cyakare bigejeje saa 5 rwose nta nubwo byavamo saa 12 za mu gitondo nibwo mba natangiye kwinjira gukoropa koza ibyombo gukora isuku mu byumba by'abana bagiye kwiga ibintu nk'ibyo gukora isuku mu cyumba cyane umuntu yakwibaza kugira ngo byuka iyo masaho waryamye sangaye ngewe rero burya ndyama kare ndyama kare ushobora kwibaza ko shobora no kurya amasaha 2 z'ijoro yego usibye ko hari igihe shobora gutinda kubera impamvu ariko ubundi muri nge ndyama kare gusa hari igihe tuba twasenze iyo nasenze yana senze sho no kurya amasaha 5 z'ijoro na saa 6 ariko iyo ndi mu rugo natekeye abana ibyo kurya kare ubundi nibura saa moya bangomba kuba nahishije ariko undi saa 12 niho mpisha kugira ngo abana bave ku ishuri bahite barya nabo baryame kare baze kuzinduka igiye muri sport wambaye ute iyo ngiye muri sport impamvu mubajije ki akenshi usanga abagore baba kubabarokore cyane cyane mu dini ya ADEPR kandi nawe niho usengera sinzi niba uri umwadeper ndo umwadeper original akenshi usanga bavuga ngo kujya muri ade ngo kujya muri sport ngo ntibyemewe ibintu nk'ibyo ugiye muri sport wambara iki reka nze nkubwire ndaje mbikubwire rwose ntibagasebya ADEPR ubu ngewe nemeye kungiriza umuvugizi wa ADEPR nubwo nta wantoye hari agasuzuguro nshaka guca ako ntazaca imana yanjye zagaca akazasigara njyewe sinzi impamvu ADEPR bayigize inyamafuti bafashe ibintu byose ADEPR ntituma abantu bakora siporo hoya ntago ADEPR ntibakirwe batoye mwatugeza abaturage mwatugeza abantu badasobanutse mu mutwe mwatugeza abantu binjije turayikora ahubwo tuyikora nk'aba ADEPR nyine njye ntago shobora gufata akora ikora n'umupira ngo ngene nzunguza amabuno mu muhanda abigenze utere mvuka no yambigenze ako Cyprien rimwe wajaje nkajya ku ariko turi kuri kamera oya mabashere kamera sinabikunda rwose turukane hano mu rugo wambaye imyenda ya siporo ariko nitugera muri siporo aho nkorera siporo nta kindi uzareba twereka abantu kuno murokora akora siporo uzabereka n'inyuma se keka n'ufotora imbere uzafotora igihande cyo hejuru hari byo keka se ko byabinkomeye kubutuma oya rwose umva reka mbabwire ababikora simbaciriye urubanza buri wese arimenye ngewe ukuntu njya muri siporo mfite n'imyenda myinshi ya siporo kandi rwose maze n'igihe kinini nyikora sibyo ko ni narayiparitse kuko nashakaga perimi ndi kwiga ngewe nambara ipantaro ya siporo n'umupira narangiza nkafata ikanzu ngira amakanzu atandukanye mfite ibikanzu bimeze nk'ibimariniyeri mfite mbese by'amoko yose nkambara n'ikanzu nta muntu umenya ngo ibi ni ibiki nkafata n'amazi nagenda nagera aho ngomba gukorera siporo muri gym narangiza nkakuramo bya bikanzu nkakora gym kandi njya nyikora nk'umusirikare rata abantu bari muri ko baba badukurikiye urumva mudakeneye kuraba amasharehe nari muri gym ntago ndumva mwarigenje reka nze nkubwire ari guterura uranaterura hari ibyo nterura byanjye ngira ngo amatuza ze mu izina rya Yesu nta matuza oya njyewe impamvu njya muri siporo ni ukugira ngo ngire ubuzima pe nta kindi kintu ngamije siporo ni ubuzima uyukora siporo rwose ni ubuzima mva noneho najya mbere naravugaga ngo mba bagiye gukaraga ifiriti nanjye najyaga mba mu bayipinga ariko umunsi umuganga ya n'ubundi si ifiriti ugiye gukaraga oya nayo ibirimo ariko ntabwo oya nayo ibirimo kuko ntiwajya muri siporo ushonje mpamvu inzara yanyushe dore meze gutya uko biri kose ni ubuzima njyewe umuganga yandangiye siporo arayindangira tuzakore siporo urebe narwaraga amasenenzite narayarwaraga ubu imvura yose nendaga gupfa nirwo nkorogoshora gutya narapfuye ariko ntangiye gukora siporo zaragiye noneho ikindi umugongo wanjye wabagamo amakare wo karbyarawe amakare ayandi kunama ibaza umuntu ufite imyaka nk'iyanjye nkapfukama nkakoropa ntago bibara ibyo ariko ubu ngubu kubera siporo hari imirimo ngenda nkora reba noneho nk'izi sikariye njya kuryama naraza urabona nk'ahantu hazamuka narazamuka
hahagira hahagira ukajya ngo afite ibiri ry'itanu ato navaga kuri shike nteze moto kugira ngo mbashe kuzamuka ngere ku isoko cyo binumva nari nkabije ariko shaho mbonye nkatumuje namaguru pyo pyo ni siporo n'ubu nuko nyine turabakirisitu ubu nta n'umuntu wapfa kumenyera nahita wamushidura ako nyine turabakirisitu rata muri make narakomeye fite ubuzima turebe mama Charlene uvuye mu rugo yambaye ikanzu yahisha imyenda ya siporo ageze muri gym akuyemo imyenda ya siporo atangiye nyine gukora siporo iyo shusho ya mama Charlene ari muri gym harimo nabandi bantu batandukanye abagabo nabandi bagore biha bimeze bite ntago bya bindi wangaga gukorera mu muhanda muri gym ari byo biba umva kuno ya muri gym nta muntu ndi bucumuze muri gym haba hari ibibuno byinshi muri gym aho gore ra gym haba hari ibigore byinshi bifite ibibuno n'ibitako n'ibitaye ubwo rero umugabo wajya kugwa muri gym singe waba umugushije yabagushijwe n'abazimu bamwicayemo kuko singe ngenyine mugore ubuhari haba hari n'abandi bagore benshi ikindi ntago nagusha koca koca wambonye naje muri gym haba fite abagore benshi akoresha ubwo rero nta kibazo mba numva nageze aho nemerewe kubyambara ariko nk'ibyo nko kugenda mu muhanda bireba ababishaka n'abatabishaka muri make mba numva umwuka unkoreramo ari uko ngomba kubigenza yego ese guseka muri uzi ibibuno biba biri muri gym by'abamama n'abakobwa biba bihari rwose yego turacyari gutangira ikiganiro ntago turatangira turacyari kwintroduza mujye mureka tunaganire ibintu byo kuza ngo mwarakaye ibyo kwirirwa abantu bakanduje imana yabatumye mwarakaye umva ibituriza ni byinshi ibidutera agahinda ni byinshi ujye wisekera rata hanyuma wenda reka siporo ariko muri makeya kujya muri siporo ntabwo ari icyaha ntabwo kujya muri siporo ari icyaha rwose ubwo se abagore ikitemewe se ni mu muhanda ko numvishe mu muhanda uba wambaye ikanzu buri wese agira uko akorana n'imana ye njyewe mama Charlene ndiyizi iyo njya gukora ikintu mbanza kwifotora sibyo mbanza kwikubita agafoto nkagashyira hariya nkahita ndeba ngo mama Charlene ibyo akwiye gukora n'ibiki n'ibyo akwiye kureka sibyo rero hari ibintu mba mbona njyewe bitambereye kuba nafata inzira nkaca hano mu rugazi sibyo n'amabuno mu muhanda mu mbasa Nairobi nkakata hariya ku Ruyenzi ku muhanda nkazamuka mba numva nyine muri njyewe bitambereye yego ntabwo mvuze ko ari icyaha yego aho ni mu ruhande rwawe rwanjye nta n'uwo mbyigishije yego kuko buri wese ajya agira uko ayoborwa n'uko abaho yego reka rero dutangire ikiganiro bakunzi ba mama Charlene tutaratangira oya badukurikiye ubwo ntabwo turatangira yego waruvuze ntabwo nari nzi ko tutaratangira hari umuntu wabaye bagiye gusuhuza umuntu se abantu nibagiye gusuhuza se kutanatumye se nsuhuza nawe nta bandi abantu nsuhuza ba mbere ni abakunzi banjye bankurikirana Cyprien bari abantu ni abantu b'ingenzi abantu bankunda ni abantu b'ingenzi n'ibizanakunda na burya bwarya ari ngomba kuzabateranyiriza hamwe tugahura tugahoberana n'abari burayi bakavayo akazana na cya gihekane cyajya yego nanywa imana kandi izambabarire nimba ari aniverisere nzaba nakoresheje nimba ari ubukwe bw'umwana wanjye nimba ari abana banjye bazaba babatijwe nimba ari igiterane njye nzakoresha cyanjye sinzi ikintu kizaba ariko tugomba kuzahura ni abantu b'ingenzi nkunda nkabura ukuntu mbigenza ubwo rero ndabashuhuje hanyuma shuhuje n'abasirikare urabizi ko bamba ku mutima niyo natangiye ikiganiro mbavuze bintera kuraje ubwo rero nabo ndabashuhuje n'abapolisi Cyprien bari abantu ni abantu bamora ku mutima kuko bakora akazi kagoye ko kwitanga kandi badakuramo inyungu yego kuko buriya inyungu impamvu mvuga inyungu
inyungu ihwana n'imvune baba bavunitse. Buriya rero buri munsi bankora ku mutima. Niyo nciye ku muhanda nkabona umupolisi numva umugiriye imbabazi cyangwa nkabona umusirikare n'abantu mpora mpicyubahiro. Ubwo rero ndabashohuje n'abarimu namwe ndabashohuje n'abaganga ndabashohuje hanyuma n'inshuti zanjye n'inshuti yanjye mbese n'abavandimwe banjye bose akuzi ko ntajya asuhuza n'abavandimwe banjye Cyprien. Hagiye abavandimwe bangana esko nange najya mbimenya ngira abavandimwe beshi ariko nzumzumzi hajya ni karambizi urari inkore yewe uko ryoze na wari kuye eh hari ahantu nari kuye eh kwa Sharire ni abantu baryibatije okay Cyprien abavandimwe banje nabandi abashohuje kandi nziko bajya bankurikirana ndabashohuje na karambizi ndamushohuje karambizi mufana iki ni musaza wanje eh musaza njye w'imfura eh esko nari nzi kari papa wawe yego ni papa wanje ari kurumva yafashe namazina ye hari n'umuntu wayibatije ubunzi ba karambizi batatu urumva mba nayobewe uwumbaze hari n'umuntu waryiharaje muri iyi minsi kuryiyita na kuri TikTok ahantu hose ni karambizi yego uwo muntu yubahwe kabisa witwa karambizi yubahwe turamushuhuje turabashuhuje bose hose nanjye Cyprien ndishuhuje nawe kandi rwose njya mbona mukunda kunyibagirwa ariko ntacyo bitwaye urishuhuje nawe turagushuhuje Cyprien dushuhuje na Sharire na hariho haherereye hose hanyuma mama Sharire nda hari ibiganiro maze iminsi no tu video tumaze iminsi ducicikana uvuga uburyo abagore akenshi impamvu ukunda kugaruka ku bagore cyane kuko nibwo buzima bwawe n'ubundi nawe uri umugore kandi hari inama nyinshi wumva wagira abagore mu kubaka urugo yego hari n'uhita yibaza ngo kuko mama Sharire ne kubaka bitakunze ariko akaba abasha kugira inama ariko hari umuntu abonye aramusubije muri comment aramubwira atari ku bundi ninde ababwiye ko umuntu utubatse cyangwa se wubatse urugo rukamunanira atabasha kugira inama bubatse kumva nyine aramushubije kandi ikintu kirumvikana tunabwira abantu impamvu umuntu abagira inama abantu nuko hari ibyo aba yarabonye ndetse no bimwe mu byamusenye nda rimwe na rimwe akavuga ati ibi bintu atazagira undi muntu ugira gute ubigwamo nayo bikamusenyera ubundi busanzwe umugore w'umurokore murugiwe mu gihe umugabo we wenda atashya avuye mu kazi yagasanza mwiteguye gute yagasanza ameza ati ndabanza subira inyuma kubanje kunseka ariko ndabanza n'ahantu uhereye mbabereye ahantu kubera ko hari ukuntu abantu mba mbona babyibajijeho cyane reka nza nkubwira ikintu kimwe ndashaka kubanza kubwira abantu bafite imyumvire ariko mbona atari imyumvire yo mu mutwe n'ibintu bavuga babishaka ni amagambo y'ubugome no guca umuntu intege hanyuma n'imitima mibi ntabwo ariko abyumva ntabwo ariko babyumva abagore bibana mu gipolisi baba mu buryo yego aya barimo hari shatse no kukubwira ngo kandi barashoboye abagore bibana mu gisirikare babamo abagore bibana mu nzego zifata imyanzuro babamo abagore bibana kwa muganga aho mujya barabavura abagore bibana babigishiriza abana ubwenge abagore bibana n'abacuruzi n'abashoramari wowe iyo utinyuka ugatinyuka ngo abagore bibana turi abanyembaraga turi abantu bashobotse kandi banashoboye hanyuma ibintu byose twemerewe kubikora hanyuma iyo umuntu agiye kwa muganga ntahitamo umuvura s'il te plaît ugenda ufite uburibwe aho bakwinjiza hose so uro tubonana na muganga abantu umuntu nakwigisha ukumva ibyo kwigisha bigufitiye umumaro byumve kuko icya mbere ntimuzabwira Imana ngo regura mugore mama Sharirene ngo yaribanaga ese reka mbabaze ni gute abagore bibana aribo bigishwa ibi bintu kuki abagore bafite abagabo banasazanye n'abagabo babo kuki tutababona kuri kamera ariko hari uhita wibaza ngo kuki wigisha ibyakunaniye
Iki? Aruhita wibaza ngo kubera iki wigisha ibyakunanije. Reka nze nkubwire ikintu ushobora kumusubiza uyu nguyu. Docteur uvura umutima. Nawe uramwica. Oya have mbasubize izi nshabiranya z'amatiko. Docteur uvura umutima. Uramwica. Uramwica. Kubera iki umwica kandi awuvura? Uh-huh. Ikindi Cyprien. Umuntu ufite abana bamunaniye bakankura umoge. Akaba ari umukangura mbaga mu rubyiruko. Yego. Leta ni muhamisiyo. Yo kujya kwigisha urubyiruko. Arushishikarize kureka ibiyobyabwenge. Azareka kubivuga kuko n'abana be barunwa ahubwo muri abagome, muri abatindi. Niko njyewe nabita. Kubera ko nimba njyewe mfite ibintu byagirira umumara abagore. Mbibike se ngo nabo ngo nabo ngo ingo zabo zizamere gute ngo bizagende gute na gute. Ibi ngibi mbigisha mbifite impamyabumenyi umva mbasubiriremo. Ibi mbigisha nabiherewe diplome noneho agashya ndanabihemberwa. Uziko nta namakuru mufite. Njyewe ndanabihemberwa iyo nanabigishije utagira ngo nukuza kuvuga gusa. Iyo maze kwigisha njyewe ndahembwa. Mbese ubu buri mu kazi. None aba bagore bakirirwa abantu kandi ntari mu kazi. Simpita ngasezera. Muri ministeri ariko. Yes. Itoroshya ahubwo. Aka kantu bakumva. Abantu mutari mubizi mama Charlene nakora muri ministeri. Njyewe ndahembwa. Ibi mvuga ndabihemberwa. Umva. Ubwo rero urumva nta nubwo noneho ikibazo ari ukuvuga ngo wigisha ibyakunaniye. Ahubwo bagira ishyari. Urumva. Bagira ishyari. Bumva shitani yagira ngo nceceke. Kandi ibi bintu bifite abantu benshi bihembura. Njye nabiherewe diplome. Uzabishaka azace mu gikari nyimwemere. Nyimubwire. Ubwo ndumva rero nizere ko wabyumvise. Yababyumvishe kuko bibaye gutyo Cyprien hahano tujye tuhatinda bibaye gutyo nimba umuntu afite abana bamunaniye ntazigere ahana abandi bana kuko nawe bamunaniye icyo bintu byaba ari umunyarwanda byaba ari ubunyamaswa hanyuma ikindi abantu bagomba kumenya ko nimba umuntu aje kukwigisha ibintu bikugirira umumaro uramubaza iki nta minerivari umuhaye ko yakwigishije nturi buna muhembe ibi rero n'imbaraga ziba zibiri inyuma hanyuma rero nzabibigisha nongere mbibigisha kandi impamvu mbyigisha uza kubirebera iki utaje kubireba do ikiganiro nkagishyiraho ntikirebwe ntago nazongera hanyuma wowe uwo mugabo gore wasenye uza kumurebera iki nicyo mbikorera reka wenda ho mparenge yego reka ibyo tubyiorengira ngo byumvikanye ahubwo twigire iryo jambo warumbwiye ngo abantu bubatse abari bo twigiraho unagira inama abagore uko bakwiye kwifata imbere y'abagabo mu gihe biri ngombwa kuko hari ukuntu njambona amakomenti nkabona abantu ntibabivugaho rumwe tubwire rero uza batabuvu bivugaho rumwe nibo mba mvuga buryo bari abajya muri komenti nibo biba byarananiye ariko buryo ababishoboye tubyumva kimwe bati guma murata mama Charlene gumamo bara rero nibo nyine barari n'igihe bafungura yicaranye n'umugabo we ugasanga bashyizemo mama Charlene ngaho da bagatangira nkavuga umugore n'umugabo bagize gute bicaranye barebana hanyuma uko biri kose abantu bakwiye kwiga yego wavuze ngo maze iminsi uri kubibona ngo utu video yego uyu mwuka burya hari igihe ninjizwa mu wundi mwuka wo kuvuga cyane ku byingo kubera impamvu mbivuga icya mbere ni uko Imana yampaye ubushobozi bwo kubivuga hanyuma inyigisha n'amashuri atuma mbivuga yego kandi noneho unitegereje ibi ni impano yanjye ibi bintu natangiye kubyigisha nkikandagira mu rugo ntarana byara n'abana babiri watangiye kubyigisha bitarananga mu rugo cyane natangiye njyewe ni umuhamagaro ubundi mbamo urumva n'umuntu uzagatera comment z'ubugoyi oya mpita mbona ko ari mushiki wa satani rorese ni mushiki wa satani nyine ubwo se umva bira ni ukugira ngo ncike intege nceceke ariko tunagaye abantu batera comment z'uburofu satani ntago umuntu araza ari kubaka sosiyete nyarwanda agakuramo akajambo kamwe
uri kumva rata ibi bintu ibi bintu ni umuhamagaro wanje ibi bintu natangiye kubyigisha nk'ibumumama kandi uburyo nabaye mw'umumama nje njye gushaka nta masenge wampanye mukumwe avuga ngo nyogosenge nta nubwo nagiye kwiga umubano ahubwo ni umwuka w'Imana waje muri nje ashyiramo impuguro z'abubatsi yego kuko urumva niyo mbyigisha wenda nari kubyigisha mbyaye nka kabiri ariko nge natangiye kwigisha ibi bintu mfite sharirene yego urumva noneho nabyigisha bakareba ukuntu ndi umwana ushatse vuba hanyuma bagahita bareba amagambo mvuga nkajya nkunda gutumirwa ubu naratumirwaga cyane mu materaniro y'abagore mu biterane by'abubatse nkatumirwa cyane bantumiraga kuki kuko babonye hari ibindimo ibi bintu rero ni impano iri muri njye yo kwigisha aya magambo no kuyavuga ikindi reka nkubwire n'impamvu ubona bantera amabuye nkagaruka njye nkimara gukizwa mu masezerano Imana yampaye yarambwiye ngo nzubake ingo nyinshi iri jambo rero ryo kuvuga ngo nzubake ingo nyinshi ryanteye kuraje kuba Imana yarandebye ikampitamo ikanshyiramo umuhamagaro ikanshyiramo amagambo yo kubaka no gutanga inama nge ntago najya kubiryamana ngo bijye gupfa ubusa kandi narabibwiwe nitabeye yarambwiye ngo uzubake ingo nyinshi Imana ishyiramo amagambo ku buryo namaraga kwigisha igiterane nakurikirana ibyo navuze nanjye nkavuga ngo ibi byaturutse amagambo akajya yizana ndi kwigisha abantu banduta ndi kwigisha ibiterane bahuje amaparuwase ndi umwana ndareshya gutya ngenda nkura muri ubwo buryo rero icyaba cyo kuvuga ngo ndibana ntago kwibana ntago byica umuhamagaro kubera ko ntago nshobora kuzira amateka y'ibyo nanyuzemo kandi nta ruhare nabigizemo ubu rero muri iyi minsi impamvu binyuzuye iki gihe turimo ni igihe Satani ari gusenya ingo mu buryo bukomeye kandi buteye ubwoba kandi ukabona ibi muri bimwe akoresha ngo asenye urugo hari ibyo tutigeze twigishwa ubu hari ibintu bintera agahinda hari ukuntu twajyaga tujya ngo mu biterane by'abubatse wareba ibintu bivugirwa mu biterane by'abubatse ugasanga barimo kutwigisha nk'ibyigishwa mu materaniro yo ku cyumweru ugasanga barimo kwigisha nk'ibintu byigishwa mu materaniro yo mu mibyizi ubundi giterane cy'abantu bubatse hagomba kuzama inyigisho z'umugore n'umugabo hanyuma bakanacengera noneho mu buzima bwose busanzwe bw'umugore n'umugabo kuko nyuma ya Bibiliya nyuma y'ibindi bintu byose hari ibindi bintu abantu bakenera muri kumva abantu bishyizemo ko iyo havutse ikibazo mu rugo birukira gusenga byonyine nuko babizi ariko ngewe ntayobowe n'umubiri ntayobowe n'amaranga mutima yanjye ntago iyi kibazo kivutse abantu birukira gusenga gusa ahubwo bareba ngo iki kibazo giturutse he kuko hari abadayimoni tujya kwirukanira mu butayo hari n'abadayimoni tujya kwirukanira mu buvumo kandi ari twe twaboroye tukabacirira tutanasenze twabiyirukanira urugero nguru nahoze mbivuga kwa Sabi umuntu ashatse umugore amujyanye mu rugo yego yarasenze arasenga imyaka myinshi kugira ngo Imana imuhe umugore yego ku buryo navuga ati nimubona ugasanga ahize n'imihigo yamana ikamuzanira uwo mugore ikamushyigikira agakora ubukwe akamugeza mu rugo noneho yamara kumugeza mu rugo akumva ko afatishije namubonye kwa kuntu yamuteretaga kugira ngo azamwemere twa tugambo yamwohererezaga kugira ngo arahe umutima we bizakaye yamuhagaza buri kanya bikarangirira hahandi yamanitse ikiganza ati tuzatandukanwa n'iki n'urupfu yamara kumugeza yakavuga ati aho kugira ngo mubone mu isura ya shushu
nkuko babivugaga amubone mu isura ya Sheri nkuko yabimubwiraga amubwire ngo urakarabo nkuko yabimubwiraga amubwire turi amazi yo kwiteke nkuko yabimubwiye amutereta amubwire ati nkukunda nkuko ifi ikunda amazi nkuko yabimubwiye amutereta akumva yaramufatishije nta kindi agomba gukora amagambo meza umugore akayaheruka ryari akayaheruka bagikora ubukwe kandi bibiri ivuga iki ubutaha nzasomera ijambo ndisobanurira abagore n'abagabo ijambo ry'Imana riravuga ngo bagore mugandukira abagabo abagore bagandukira abagabo muri byose ariko rikabwira abagabo ngo mukunde abagore banyu ntago bibiri yavuze ngo mujye mubakunda mukibatereta ntabwo yavuze ngo mujye mubakunda muri iki gihe urukundo ni urukundo umukundo ukazarinda umushyingura uri kubyumva ndiko byumva hanyuma yamugeza mu rugo inshingano yo kumukunda akaba yishyize ku ruhande kandi mbarahiye ukuri kuwiteka mu biryo abagore barya mu byo kunywa abagore banywa mu myambaro abagore bambara mu byiza bakunda mu kintu kiza ku mwanya wa mbere n'urukundo n'urukundo kumukunda ukabimubwira ukabimwereka nibyo kurya byibanze nkubwije ukuri kose ese mama Sharere wenda umugabo dukurikiye aka kanya ahita yibaza ati ubundi umugabo kwereka umugore kamukunze harimo kumubwira amagambo meza yego ubundi buryo bwo kubimwereka n'ubuhe ubundi urukundo bararuvuga bakanarukora yego sibyo ntushobora gukunda umuntu ngo umubangikanye ntibibaho cyo ni kimwe buriya nubona umuntu avuga ngo akunda umugabo we ariko ugasanga afite n'abandi bagabo ateretana ku ruhande ni ukuri ntiwabona imbaraga zo gukundira abantu babiri icyarimwe umwe uba umubeshye icya mbere ni ukumukunda urwo rukundo umukunda ntabwo ushobora kumukunda ngo wifuze ko ababara ikintu cyamubabaza muri make Yesu we yaravuze ngo abagabo bakunda abagore ngo nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira bishatse kuvuga ngo n'abagabo bagomba gukunda abagore akageza mu rwego rwo kumwitangira aho yajya gupfa kamwe ngiye kukubwira urukundo ngende nkubwira ingero nubona umugabo mu rugo agiye adasize rasiyo kandi ayafite mu ikofi agahitira kantine akimena mosusa agakubita capati akahohomera ibikombe bibiri by'icyayi kandi mu rugo nta kintu kandi ntacyo yasigiye umugore ndavuze ngo zero ntago mukunda umugabo ukunda umugore abazima mashare ntihari igihe uwo mugabo byabiri guterwa n'umugore uko babanye muri iyo minsi ibyo ngibyo ibyo nibyo nkwiye kwigisha abagore rekaho no twivugire ku mugore umugabo yego ubu ndi kuvuga umugore twivugire umugore uri kunyumva nta rukundo rurimo ntago waba ukunda umuntu ngo wifuze ko atakaza nirira yego ntago waba ukunda umuntu ngo wifuze ko arira ikintu cyose kimubabaza nawe kirakubabaza uko wirinda ikikubabaza niko wirinda ikimubabaza urwo ni urukundo yego ikindi urukundo rujya no mu bikorwa umuntu ugukunda ntumuyoberwa umuntu ugukunda ntashobora kuguhisha iyo avuze ati nakoreyaye ahita azana ati bebi akira bebi bebe do nahembwe sibyo nahembwe urwo ni urukundo ibyo kuba ngo umugore ateye gutya sibyo ndimo yego ni umugabo ukunda umugore ikindi iyo yifuza kugira icyo akora abwira umugore ndashaka ko tugura inzu ndashaka tugura ikibanza byose amugisha inama ikindi iyo amukunda aramukunda akamukundira n'umuryango muri make urukundo rwonyine ni urukundo ni ikintu ni ijambo rito ariko rifite amashami ni ikintu kinini cyane umugabo ukunda umugore iyo abonye umugore umukurura hanze ntabwo abona imbaraga zo guhuza nawe ntibikunda rekada yego kandi
kandi teka abona ari mwiza amabinga ye ntajya yabona iminkanyari itangiye kuza ntibigaragara kubataye nk'icupa ricuritse ntaba kibireba urukara ntarubona n'urukundo gusabona nk'icupa ricuritse rwose ubwo rero urukundo yego urukundo ni ifumbire ivomerera umugore agatoha akamera neza akamera neza niyo mpamvu iyo tarumuha hanze aha hari abagabo batereta abagore bafite abagabo yego burya cyagiye rwose nakorebye ndumva ndagukunze akamwandikira bagahura ati mpaka nimero 0783543638 umunani umugore akabarazimu haye akazimu atazi ngo ari bumuterete cyangwa gute yaba ari wa mugabo wo hanze hanyene mu gitondo waramutsuti iryo ryonyine akigendera kandi umugabo we ntiyabimubwiye ngo ngwiki ariko ziko n'umuntu murarana mu buriri ubukwe kumubwira ngo waramutse wanabyuka ukamana kabizu nubwo mwararanye uti sheri waramutsute baby ugahita umuha kabizu ibiro yiyongera mwabaye mute urumva rata wa muntu umutereta umbona mu mahirwe yakabije muraho amagambo cyangwa mite bihagarika Erege bibintu ndabihemberwa n'intesha umuntu. Twikomereze twikomereze. Sanye nezajya ari wa mugabo uvuze ngo uwaramutse amahoro. Akongera akamubwira ati nibizere ko wiriwe neza. Yego. Urumva ko atangiye neza. Sasa bazagera. Akongera akamubwira ati wiriwe. Ubwo rero twa twawiriwe tuvaho mu minsi iri imbere yabona wa wakoze star kuri stati zawe. Akavuga atari kuri mwiza basi. Yego. Saha ntazamutse. Yego. Hashira undi minsi atari ko si iminwa suko mu minsi mi akagenda mubwira ukuntu ari mwiza ubwiza bwe agahera ku mutwe akavuga ko ari mwiza ku mutwe akavuga amaso akavuga amazuru akamanuka ibyo byose agenda abwira umugore yareba agasanga umugabo we nta n'umunsi warimwe abimubwira kandi utwo tuntu nababwiye ngo nifumbire nifumbira ifumbira amagore ni ibintu by'ingenzi ugasanga wa mugore yaza hano ujya ngo se areba nabi hoye araza uri mwiza basi wabonye uko nasetse aba hatangiye gushya mu minsi mike akongera atari kufita amaso we uri umugabo wajya abona ubwiza bwawe suko agiye kugenda yikora uko agenda yigira atya aragenda noneho agatangira akora akazi urakoze cyane Imana iguhe umugisha uyu rero bari buhuze kuko ni utangiye guhaza amarangamutima ye hanyuma wenda ntakorenza tuvugisha ukuri uyu mugabo wafashe umugore akajugunya nta muhuru ukundo nta mukuyakuye nta mwiteho umugore abonye undi numurokore rwose uyu mugore atangiye kugenda ajyana aya marangamutima ye aya magambo ari kubwirwa umugabo afite ubushobozi bwo kubimubwira aragiye atangiye gutunga abagabo babiri ibi rero ntibirangirira hano ikindi yaramubwira ati none se ndifuza gusangira nawe tukanaganira byakunda ati yego ntabwo azabwira umugabo we ati hari umuntu tujya kuganira azamubwira ati dufite repetition kandi iri butinde kuko turi bukore n'inama y'abaririmbyi oya shaka no kumubwira ati dufite inama y'akazi ku kazi dufite inama y'akazi iyo nama rero ikaba inama ibebe bakaba bararijyanye bagabo bene data muri kumva cyane nzabibabwira muntu ke uko mwabigenza ni akazi kandi njyewe narabibigishije kuva kera njye mbibitse hano yego mbibitse hano abagabo babimbwira n'abagore babimbwira baca inbox bakakubwira cyane noneho guhera hano kwa Sabi aha abagabo ibyo numvishe uburyo wenda abagore bo bibagendekera abagabo bo bigenda bite bakubwira ngo iki abagabo rero umva ikintu bambwira ikibazo bafite gikomeye ni iki ikibazo bafite gikomeye ni abagore no kwicupiza kwa kwicupiza kw'abagore kumusanga basana eh
kutishyira ku cyangwe ako shaka kugira umugore ugasanga asa nabi ntacyo wabuze birababaza rero ndashaka kuzabikorera intuza ndashaka kuzabikora mu buryo burambuye nkazigisha abagabo uko nimba utaguriye umugore isabune ntuzigera umubwira ngo nakarabe uzihangana kunuki oya buretse ariko gaturi kwibanda ku bagabo cyane wa masharire oya bagabo bo nibwo nibo ngezeho so tujye kuvuga tumaze kuvuga abagore ese tumaze kuvuga abagore maze kuvuga oya tumaze kuvuga abagabo ahubwo abagore abagore noneho reka tureke uwo mugore utabuze ibyo umugore ufite byose ariko ntamenye kwiyitaho ngiye kukubwira rero ahubwo uri umugore uzi kwiyitaho naho yabadafite byose muri duke twose agomba kwiyitaho noneho umva rero dore rero ikibazo abagore bafite abagabo bafite ku bagore ngabo ngiyewe nkubwije ukuri nuko ifoto ntahitanye ibona ngiyewe umugabo yafotoye mu mutwe h'umugore we ego ko yarahafotoye arakoherereza aranyoherereza ibintu byose bifite impamvu urumva ntago yigeze afotora mu maso urumva ko ari n'umugabo w'umwana mwiza yafotoye aka kantu ko hejuru umva ijambo yambwiye yarambwiye ngo mama sharire ko nkwizera nk'umukirisitu kandi w'umunyamwuka ndetse ukijijwe neza ndashaka uzaganiriza umugore wanjye usibye ko ibyo ntahita mbyemera burya yego umugore yazambaza ati wamenyaniye he n'umugabo kandi n'ubu ntawe nzi nukugira ubwenge ati nanjye mbambaze sha uri kubyumva arambwira ati mama sharire ati ikintu cyose cyatuma umugore wanjye asa neza mu mutwe nagikora ariko ntase gutya ati ibi bintu birambangamira ibi bintu birambabaza kandi sipri urebye umusatsi afite kwa jenara yesu ahukoreye isuku hashya huyo afite umusatsi mubi eh afite umusatsi wagira ngo ni imbagara bafashe bahambirira ku rubingo ariko ubwo byo mu mpeshyi n'umurokore n'ibi bintu birwa babeshyera barukore ngo bo muri ADP ariko mama sharire ibyo bintu bireze mu bagore babarukore kananye mbivuge none se kuki babeshyera DP uzi impamvu se baho urumva abagore benshi kubera guhoza mu dutambaro bagira ubunebwe bwo gukorera isuku umusatsi ariko ubu nkubwira imyaka maranye igitambaro ko mu myaka yose nayo ifite igitambaro najyanaga umusatsi wanjye muri saro ntarawujyana muri saro nakoreshaga mu kushi n'isabune n'umwanda baba bafite ku giti cyabo ntibakabyitirire rero itorero maze umugabo kubyitirira itorero byo ntagarije ntibabyitirire itorero yego kuko agatambaro nako wambara ugiye mu materaniro abasilamu se ntibabitega yego ntibagira isuku umva rero maze arambwa ati ndababaye ati ngewe ayo yanca yose nayatanga ariko nareke kudefiriza ariko agira umusatsi usokoreka kandi noneho nkubwire abagabo ko bakunda kwikorera mu mutwe w'abagore babo yego ibyo se byo bigenda bite hari ingingo mujya kuganira umugabo bigasaba ko yikorera he mu mutwe ngaho do ashyizemo intoki ibishokoro biramutangiriye ibitagangurirwa byo misatsi yawe wagira ngo wayihambire ni imbagara wahambiriye ku rubingo yakorema kumbyo bya sitiriwa yabyamutangiye ibi bintu koko maze ambwira babaye ese iyo ngingo ni iyi oya wengora nzajya mbivuga mu kinyabupfura bahita babyumva kandi ntabwo ni ngombwa ko mvuga imvugo oya ndi umukozi w'imana yego rata yego arambwira ati kugira ngo ubyemere yaramufotoye iki gipande gutya cyonyine mparebye numva arambabashe uzi ikintu namubwiye naramubwiye hari abantu bakora umusatsi wa natirere n'umuntu arawikorera ku giti cye umusatsi wa natirere wenda nzabibabwira ukuntu nagiye nkora umusatsi wanjye wa natirere ufite ubushobozi ujya muri saro iterambere ryaraje baragusokoza natirere yawe ushobora no kugura seshe ibintu byose umuntu arabikora uri kubyumva arabinyereka anyereka ko gahinda ke noneho umva ikindi ugasanga umugabo arampamagaye ati mama sharire ko njye numva wigisha abagore wasengeye ko numva ngiye kubivamo
ati ni gute umugore ushobora kumara ukwezi ukamara ukundi umwaka ntaguhe maze ndebe umugabo yirirwa kubwira ngo ngondana niwe ngo ariko nawungura kabije munyumvire umwaka urananiwe se wa mugore we hari umusimbura ufite ngo igihe wananiwe igihe wananiwe ajya gufasha yuko kunaniwe iri joro urananiwe nejo urananiwe nejo bundi urananiwe muri weekend urananiwe uwo mugabo ni inkone cyangwa ni ikiremba akoze mu giti oya tuvugisha ukuri tuvugisha ukuri iyo minaniro rero nyiramwe azishakira ugusimbura cyagihe wananiwe ajya avuga ati mada hari umuntu mpamagaye yee si wowe ubimuteye rekada burya bikubwira biriramwe bamuzengereje abamwandikira abamwereka ibibero abamwereka amatako abamwereka amabuno abambaye amasuve yonyine amaboxa abaza ko ibya sacinga hano abakorana nabo abahurira nabo muri kwasteri abahagararana nabo ku murongo yewe merita mukesha imana reka nkubwire nta musimbura ufite mu buriri ngo nunanirwa ajya gufasha si ugukoropa ngo uhamagara umuyaya ubwo rero wananirwa wagira ujye umenya ko hari ibyo uri kwica ese ubundi urananiwe wateriye ibyuma wagiye guhinga n'urubingo wikoreye n'intabire wagiye gutera wakihanganye ugakora inshingano zawe nk'uko Imana yazigutegetse ikibazo kirimo gikomeye nugira ibyago azagende kubwa ingeso yamunaniye kuko barahari umurundo azagende kubwa ingeso yamunaniye ariko nagenda kubera wowe ari wowe wabimuteye sha wowe ni Imana muri mbirimbiri washobora no kutazongera kugaruka ukundi kandi ntago uzaza kuririra Imana kubera yuko wabigizemo uruhare wabigizemo iki uruhare niyo mpamvu abantu bakwiye kwiga umugore akwiye kwiga akamenya ko hari igihe nk'ubu hari abantu basenga ngarurira umugabo ngarurira umugabo yebaba we buri yusenze ngo ngarurira umugabo Imana irareba ese koko yajyanywe n'iki ese uwo mugabo Imana wibimubonete Imana imureba nk'ufite agahinda kandi irabumva umugabo umeze gutyo nta cyaha imubonaho oya umugabo umugabo wagize intege nke akagenda Yesu we irakimubonaho Nese Imana wayibwira ngo umugore yabigenjeje gutya hanyuma ndagwa wa mugabo izamuhana ariko se umugore musige umugore niwe wamushumuye ntago izamusiga niyo mpamvu ibintu bigira niba bivemo buri muntu abere maso ubugingo bw'undi kora ibyo ushoboye gukora nibidakora uzakoresha amasengesho nyuma y'amasengesho umwanzuro ufatwa n'Imana ariko ngo hari n'abagabo baburira umwanya abagore babo nabo bigatuma bagenda cyane cyane barahari none se nyine ubu ngubu umugabo asigaye yifite abandi bagore n'umugore afite asigaye yifitiye abandi bagabo ariko ibi bintu byose nta handi hano byaturutse bari kugenda babeshyera shitani ariko ikimbabaza nuko ibi bintu musengero batabyigisha ntago bajye babyigisha mu nyigisho bigisha babigishije ko nubona ikibazo mu rusenge mu rugo rwawe ujye wirukira mu masengesho amashare reka ibi bintu tuzabivugeho ariko tudashingiye ku nsengero yego tuzabivumuzi tubivugeho ariko uri kugira inama abagore muri rusange n'abagabo muri rusange kuko ibi bibazo ntago biri mu nsengero gusa bujya mu nsengero bijya kuhagera baragoragoje nkubwije ukuri ko byuzuye mu nsengero kurenza abantu n'ukuri kose abanditse ko ari abajama kandi naba bibi bo baramenyeye umva ukuntu rero ko usanga barabyumvikanyeho wewe amakobo yari hanze aha umukore n'umugabo barabyumvikanyeho impamvu mu nsengero ariho byuzuye nuko niyo byigishije bavuga ko ari bishitani abantu banande bahana ngo he ngo amugore bamacharirene araguye ngashira isoni ikingenzi nuko ntakuguyeho iyo nza kukugwaho nibwo nari gukora amakosa urumva ariko no ngewe ndeba ibintu nikoreye muri iyi telefone hanyuma nkareba n'ibintu ngenda numva ngasanga abantu bakwiye kwiga yego urakoze cyane wenda kubera ko ikiganiro cyacu gisa nk'icyagize kikaba kirekire cyane kubera
iyi topic ni topic ikomeye umuntu yavugaho umwanya munini cyane reka ubutaha tuzagaruke kuri cya kibazo nigeze kukubaza tubasigemo amatsiko kivuga ngo mbese umugore yakwitwara ati imbere y'umugabo kugira ngo umugabo amugirira peti tuzabivuga ukuntu bagomba kugura mini bakagura n'udukora bakagura n'utuntu twa mukondo wazi na mugongo wazi ariko bakabyambara iwabo mbere y'abagabo babo tuzabivugaho hari umubyeyi witwa Chantal Hakiza atuye muri Amerika ni ukunda kubivugaho ariko noneho tugize umugisha wo kubona ko mama Charlene nawe azabivumuzi akabivugaho neza cyane dusoza tugana ku musozo twavuze ibintu byinshi wende bya sport byo dusa nk'ababifatiye umwanzuro babyumvishe babyumvishe ariko noneho uyu mugabo wamugira ihe nama n'uyu mugore uyu mugabo ufite ikibazo cy'uko umugore we amaze ukwezi akamara amezi abiri akamara umwaka umugore amubwira ngarananiwe hanyuma umugira inama mu masegonda makeya nubwo bimeze gutyo ariko yibuke ko ari umukristo ikintu cyambere nakamugira inama yo gusenga ariko siyo ndi bumugire ya mbere ahubwo azabanza aganiriza umugore yego nagira ngo nkubwire ngo imibanire y'abashakanye umuntu umeze gutya bayarazinutse umugabo yego yego urukundo rwaramukamutse hano garukunanirwa yego nta munaniro watoma nta munaniro n'umwobaho kere ku burwayi wenda kandi kiriya gikorwa kiba igihe abantu bameranye neza yego nta munaniro watuma reka kumunezeza naho yaba naniwe afite uburyo yabikoramo ariko ntamubwire ngo ndinaniriwe ahubwo urukundo ruba rwaramukamyemo umugabo wihita umurakarira reba nimba warafumbiye urukundo urebe nimba uko mubanye urukundo umuha uburyo umufatamo ari ibintu byo kumukurura erega nubwo ari umugore wawe ukeneye gukora ibintu bituma gushaka erega menya ngo nagufatana message y'umukobwa rurahita rugabanuka niyumva wagiye kwitabira muri toilette rugabanuke nabona hari umukobwa uguhamagaye ukajya kwirukanka ujya kwitaba telefone ruragabanuka nabona kwaka amafaranga uyafite ukayamwima ruri bugabanuke nutamwitaho ruragabanuka nugura isambu utamubwiye rugabanuke numuhisha rugabanuke nukora ibintu wenyine rugabanuke numutererana mu bibazo by'urugo mubana ruragabanuka hasigara kubona gutya hajya kubwira ngo ndananiwe hanyuma rero inama nakujya nk'umukirisitu menya impamvu akubwira ibyo numara kuyimenya simfe no kuyimenya nawe wisuzume wiganirize urebe nimba uri umugabo koko kugirirwa santi ubirebe santi mu mugore wawe kugirira ziraturuka he ese koko uri umugabo kugirirwa santima uri umugabo wita ku nshingano wita ku mugore wita ku bana bawe nawe wisuzume ubwawe hanyuma uzakuramo ibintu bibiri uzakuramo ibyo ukwiye guhindura ukuremo no gusenga hanyuma uyu mugore nawe kintu ushaka kumubwira kumva yuko yamaze kuba umugore yasezeranye byarangiye ntago byarangiye ahubwo nibwo bitangiye umugore gabo wawe agomba guhora kubona usa neza ufite isuku ukeye uri umugore mwiza ibyo kwicupiza ngo urashaje ngo bya ishuri 10 ibyo ntago birimo mu myaka yawe ujye ukarabuke ujye ushakisha ikintu cyatuma uhora ugaragara neza mu maso y'umugabo wawe ibyo kwirirwa wiriwe warambije wafuze imyenda isabune yakumiyeho ibitambaro mu mutwe dore bimeze gutya birajagaraye amagutiya ntiwakarabye ishuru jipe ntiziheruka kumeswa imikori no nawe ujye ukaraba uke use neza ukore isuku ibi tuzagenda tubivuga ikindi mbere y'uko usenga ujye ureba kutari nyirabayazana w'ikibazo mu rugo ubundi ndashaka kubabwira ngo ibintu byose bizananirana n'ibintu za kaya nizinanirwa hari imbaraga z'amasengesho kandi hari Imana ishobora byose amen yego nuko dusoje ikiganiro cyacu hanyuma mama Charlene murumva ko ari umujyanama mwiza w'ingo
kandi murumva ko yabihamagariwe mbere abatekereza ko ashobora kuba atangiye kubyigisha aho byanjye ntago ariko bimeze yabihamagariwe mbere agishaka murumva ko ari umuhamagaro we ubwo rero ushobora guca mu gikari ukamuvugisha utiriwe ubyandika muri comment ukaca mu gikari hariho nimero yo urayibona itambuka nubwo ndi kuvuga ngira atambutse hanyuma ukamubwira akakugira inama kandi yagufasha bikagenda neza murakoze cyane turabashimiye wowe utarakora subscribe wayikora ugakora na share ugakanda kuri like ugakomeza ukajyubona ibiganiro byacu kandi umuntu uzajya ushaka iki kiganiro ajye yandika menya nibi mububatse niko kitwa ubundi sanswe ngifite nuko ntaherukaga kitwa ngo menya nibi mububatse yego abazarebe nibindi byatambutse turagushimiye cyane mama Charlene nawe urakoze cyane mani guhumugisha amen.